Nama. Bite? Ni byiza. Ubwo Aha hantu. Ahantu hano convention, ndahazi cyane. Nigeze no kwinjiramo mu gihe cy'ubukwe bwa Zaburinse Brazil. Iriya hoteli se iyo ni bwoko ki? Eh? Iriya hoteli. Iradisi. Mbese ubwo urahazi kandi utazi no kuvuga izina ryawe? Ko numva uri kumvuga. Oya, ndahazi. Urahazi? Eh, Ni hoteli y'inyenyeri zingahe? Niba uhazi, ni hoteli y'inyenyeri zingahe? Inyenyeri zingahe? Eshatu. Ese buriya hariya twahinjira se? Oya. Ntabwo wahinjira? Kubera iki utahinjira? Uburenganzira nyine, ukagira ukishyura, nimba ari ukwishyura, nuko nyine, kuko nta gikorwa cyakorwa kidafite inyungu. Umuntu arishyura. Arishura cyane rwose. Harya wambwiye ngo ujye uhajya? Hano ni kuri Kigali Heights. Uzi ko uhazi we? Dore hariya ni ku KBC. Sha, ni ukuri ndumva Kigali yose umaze kuyimenya. Hazi rwose. Ujya uhaza nka ryari? Nko kuwa kangahe? Njyewe nakundaga kuhaza nyiba hano hepfo, hano muri Kacyiru hepfo. Ariko kubera ko ndi Gasanze iriya Nyarubande, ubu nta kibazo, noneho aho ndi nibwo meze neza rero. Ubu ngubu urubatse? Oya, umuntu wanyihereye aho nibera icyumba na saro. Ubwo kwa Niyo Patrick Nganzo. Ujye kuri YouTube wandike Niyo Patrick Nganzo. Uhita umubona rwose. Ariko ngo ukomeje kubenga cyane hano muri Kigali. Nawe narakubenze. Nanjye niko. Ariko uzi ukuntu baba bambwira, ariko Nyarudindi ni ukigira umupfapfa ngo wigire umupfu. Uriya mukobwa ntafite imodoka wafatiyeho koko, uriya muba muganira kuri Urumva utari kubura ubwenge? Ati uriya mukobwa ufite imodoka oya nanjye oya nyine, ntabwo wakwita wemera ibyo bakubwiye byose. Icya mbere kuba ari Uracagura. Nawe Imana izagwa fiancé w'umuzungu, nawe izamuguha w'umuzungu. Abazungu.